Yannick aramuzi, Yannick azi ukuri, ahubwo ari kwanga gushyira hanze ukuri, ariko Yannick ukuri arakuzi. Ese mwe mubona Yannick uyu mujinya afite ari ubusa? Uyu mujinya ntabwo ari ubusa pe, reka mbabwize ukuri, Yannick byose arabizi. Uyu mujinya afite nuko aba yibuka nyine akibuka kasha, akavuga ati si umuntu nzamukoza iki, umuntu nzabituruka hehe, akanga kugira ngo abishyire hanze ahita abivuga, ariko byanze bikunze, Yannick afite umujinya. Na bino Chris yamubwiye, akamubwira kuri nyamba, amubwira yuko mama Yannick yahaje, bikamurakaza. Bura nta nubwo byamurakaje cyane kuko no kuvuga ari amagambo ntabwo afitiye urwango nyina ahubwo urwanga rufitiye uwamukore biriya byose kuko aramwibuka Yannick yibutse ibintu byose Yannick yibuka ibintu byamubayeho banyambara bibuka n'ibintu byose tari yaributse yibagiwe kashate kandi ahora mubona reka mu minsi mike uzamubona ari mu modoka ubona kubitenye na kasha noneho umutwe wongera umudye naba ari kumwe na Chris azahita bivumbura avuga ati sha uyu nguyu yagukoreye iki n'uyu nguyu maybe ko ari we wabikoze niwe wabikoze kabisa mbega umunyamasengesho dogiteri Nsabi mbega umunyamasengesho umuntu arakugana ngo umusengere warangiza ukamutera utwatsi ndetse ukanamubwira nabi akagenda utamusengeye yaje akugana akubwira ibibazo afite we wangana kumusengera na bunyamasengesho bwa dogiteri Nsabi pe akari yashiritse ubwano nari kubwiza ukuri Suzi ari kubwiza ukuri mama Yannick ati wapi bya bindi nahishiraga wapi ndatomboye boss aje muri company ngo muhishe ukuri ukuri ndakuvuga heri yarahiye yarakaye aravugisha ukuri ariko mwabonye ko na mama Yannick yahiye ubwoba kubera iki papa Yannick agiye kuza muri company agiye kuza gukontrola buri kimwe cyose ikindi kandi wumvise ko yabwiye Kelly urambabarire nubi baramubwiye yuko wamaye liste y'imishahara muhembwa kandi bira byose mumenye yuko n'ubundi Bobo yarabimenye kera ibintu rero bigiye guhindura isura muri filime wowe urabibona ute ni gute wabonye iyi filime urabona bihagaze bite niye comment yawe niye point of view ukurikije ibintu bice umaze kubona twandikire muri message tubwire bimeze bite wowe kuri comment zawe urabibona ute ese urabona mu gice cy'ubutaha urabona ari bihe bizaba byahindutse ese urabona kasha azaba yabonetse ese urabona Yannick azaba yibutse kasha ese urabona kasha azaba yarahuye na Yannick ako kantu niko nshaka muri comment ese urabona Dev azaba yasubiye mu kazi ese urabona Benita azaba yasubiranye na Dev nkuko yivugiye yuko n'ubu ndamukunda ese urabona na Vaza abyumva ko Benita yongera gukundana na Dev nako kantu utwandikire muri message tubwire wowe uko ubyumva reka nkusuhuze mwe ni kazo we ukunda The Mind First TV it's a best TV igwa amakuru meza cyane amakuru y'imyidagaduro amakuru yizewe ariko kuri ntangiye kugwamo information about my hari film iyi ngiyi ikaba ari film ikunzwe n'abantu benshi hirya no hino ku isi gira nk'ibisanzwe nk'abandi MG Justin Mind nagiye nk'abantu ngarutse ku busesenguzi bwa filime ese mbere yuko dukomeza wamaze gukora subscribe wibutse gushyira comment ndetse na like kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza banza ucheckinge gato urebe ko ibyo bintu wamaze kubikora umwe twikomereze hakomeze hashye kabisa reka maze nkubwire kuri Navim nyine ko na Vudev akimara kugenda ese avuga ati we Dev uri kumbwira ko wabonye akazi kugira ngo nkunde ngusubize mushiki wanjye byanze bikunze urabona yuko batagetinga ku kazi ese Dev badafite akazi n'ubundi urabona uriya mukobwa ari kumutsindira bisobanuye yuko n'undi uriya mukobwa ubundi avuga Benita kuba Dev yaramutsindiye n'ukubera yuko afite akazi karakazi kadahari byagorana kugira ngo n'ubundi Dev aba afite Benita murabibonye yuko filime n'ubundi soje na vi n'ubundi abajije Benita ese ubundi kumbajije ngo Dev yasubiye mu kazi ubundi Dev uramukunda Benita biragira avuze ati ndamukunda kabisa n'ubundi biragaragara yuko Benita uriya musore nta uhari niba nahari nyine ntabwo akunda Benita nyine ni kwa kundi abantu nyine bakubuka umunaga bakavuga ati runaka ngo turi inshuti kandi mu by'ukuri nta n'ikintu baciringa ni bimwe mu bintu umuntu ahita abanesha amaso ye kuko biba byigaragaza cyane Dev akazi rero biragaragara yuko Dev n'ubundi byanze bikunzura murabona ko afite icyizere cy'uko agiye gusubira mu kazi ariko mu gusubira mu kazi kwe nanone akaba yarakariye Eve ngo ntabwo yamubwiye amakuru gusa Dev n'ubundi nawe Eve nagusobanurira ndabizi neza ko nawe uzabyumva impamvu ndabizi neza ko uzayumva impamvu kandi azayikubwira wenda uzagenda umubaze umubaze amakuru ariko impamvu azayikubwira atagusobanure kandi uzayumva neza kandi wumve ariyo kuba atarabigusobanuriye hari impamvu yatumye atabigusobanurira iyo mpamvu rero namara kuyikubwira ndabizi neza yuko Eve azayigusobanura neza kandi ukayumva kandi ukanayemera ukavuga ati kuba atarabimbwiye koko nibyo gusa nyine Yannick arahari kandi uko kuntu watekereza
ategereje ko kujya mu kazi. Nge Dev rero n'ukuntu mbibona ubishatse ayo makuru menye yuko boss yaje. Wajya mu kazi na ifi swirirwe unamubwira n'ubundi yuko amenye yuko boss ahari ukabyorera ukigira mu kazi bakazabona uri gukora n'ubundi bikazabatungura ahubwo bari bazi yuko na utafite amakuru kuko barayamenye ntibayakubwira. Nawe rero ahubwo akabatunguye ukabareka ukagenda ukigira muri job yawe ariko ukabihora nawe ntugire ikintu babwira none abahingukirize yuko wabimenye nawe rikaba ari imanga ryawe. Ariko keriwe ku ruhande rwe wabonye uko n'ubundi we byahise biba match byahise ba fresh keriwe ku ruhande rwe n'ubundi murabizi ahoraga yinyiga Chris ngo azaje kumusura Chris yaramwangiye ariko keriwe birangiye amenye amakuru birangiye amenye yuko yanika hari mubonye none emotion yarafite avuga ati mano yanjye tera hari kuko ndashaka kumuhobera noneho Chris nawe ati uramukunda ese buriya keriwe avuga yuko amukunda muribaza byari guhita bigenda bite muribaza yuko nubwo Chris na Yannick bakundana buriya Chris atari guhita agira amakantu k'ishyari nuko nyine na Kelly na bari umunyabwenge yatambwiye ati wapi mukunda nyine rusanzwe nka boss wanje ariko twe turabizi uko ari harimo akantu nyine harimo akabanga ka Yannick ndetse na Kelly murabizi ibyo bapanze murabizi uburyo Yannick yahuje Kelly ndetse na Chris ibyo ni bimwe mu bintu byateguwe na Yannick. Kuruhande rwa Nyiranzayino murabona uyu munyamasengesho yaje agana nsabi hari ikintu yari kumumarira hari icyo yamufasha mu gusenga. Ese mu by'ukuri ko Nyiranzayino yemera ko nsabi asenga akaba agiye ababaye ntabwo bishobora kuzatuma atahagaruka wenda avuga ngo wa munyamasengesho wanjye nakigenda. Ngiye mbona nsaba ahubwo yari kumusengera nibura bikazakunda akagira ngo niba bikoze kandi byajya hehese ko ari kwa kundi yemingo nsaba arasinga kandi nta nibirenze nta nibintu nsabi afite mu misengereye nicyo kintu rero kirimo nanone kuri Dr. Nsabi ndetse na Nyiranzayino ariko byanze ikunze murabona yuko mama Natasha ni umuntu mwiza cyane mama Natasha ni umuntu wumva abana n'umuntu umaze kwisobanukirwa bitewe n'ibihe yaciyemo n'ubukene yanyuzemo umaze gusobanukirwa ko abaho ikintu kibi n'icyiza umaze gusobanukirwa yuko umuntu ari nk'undi umaze kumenya yuko ikiremwa muntu cyose ari ikiremwa muntu niyo mpamvu rero mwabonye uko aramufata akamwumva kumva Scott ko bimeze akamwumva kandi murabizi neza yuko Scott yari yaramugishijeho inama gusa ntiyarazo bakundana ndetse na Nyiranzayino yari yaragishije inama mama Natasha nayo babiganiraho kandi arabibemerera ababwira ati ibyo ngibyo bikunze ntabya birenze wabikora nta birenze niyo mpamvu rero we abumva ariko papa Natasha ababajwe nuko umuhungu we ari gukundana n'umukozi wo mu rugo Scott yigeze abibwira abimubwira Rwema ubwo ni papa we amugisha inama ati pa ubona umuntu yashatse umuntu umeze gutya gutya byakunda ati wowe ntago byakunda ugomba gushaka umuntu nyine ufite agafaranga umuntu wize umuntu umeze neza niwe wagashatse nyine kugira ngo nawe ugire aho uvugire naho ugera. Ese mwebwe ku ruhande rwanyu tugarutse kuri Yannick ku ruhande rwanyu mubona Yannick atazi umuntu wamukoreye biriya ahubwo akaba ari gushaka kubihisha nge ku ruhande rwanyu mbona Yannick azi umuntu wamukoreye biriya mbona yibuka kasha byanze ikunze abandi bose arabibutse na cyagiye mwibuka yaramubonye aramwibuka n'ahantu hose yagiye aca n'ibintu byose bya aho yarabyibutse ni gute Yannick wavuga yuko atibutse kasha yaramwusaba ubwo hari ibintu buri ari gutekereza hari ibyo ari gutekereza ari gushaka kuzakora ari nayo mpamvu ahora n'umujinya uriya mujinya mwavuga yuko yakuyeho Yannick nuko abizi neza ko yibutse umuntu wamukoreye biriya ahubwo ahora arwara n'umutima bitekerezaho avuga ati se nzakora iki nzagire ni mama we nta kibazo mama we ntacyo azamutwara ahubwo ni wa mujinya aba yifitiye yibuka kasha ibyo yamukoreye gusa aramwibutse nyine yibutse ko kasha ajya bigize mu ruhare kugira ngo amere kuriya aramuzi ahubwo Yannick murabizi n'agakunda gushyira ibintu bye hanze buriya yarabanje nyine arabipowa arabyihorera buriya ari gutegura nyine kabisa ari ku kintu cyo gutegura kuko Yannick aramutse atibuka kasha byabaza abantu benshi ariko turabizi neza yuko Yannick amwibuka kuko ntabwo wakwibagirwa kasha pe n'ibintu byose yibutse kasha ntabwo ari wakwibagirwa n'ibintu yagukoreye Yannick araramwibuka aramwibuka neza cyane. Tukiri hano nanone mwabonye ko mama Yannick ubwoba bwamutashye mama Yannick ati mana yanjye tikeri uri sekretari ti uzibeshya ugira ikintu utangaza na kimwe ati ibyo ngibyo ntabwo tuzumvikana nugira akantu na kamwe utangaza sekretari nawe ati wapi njyewe ndatomboye niba papa Yannick agiye kuzaza muri kampani nzavugisha ukuri kuko ibibazo bihari nta kundi byakemuka ndatomboye mbonye umuntu wadufasha gukemura ibibazo ndangije nanze kuvugisha ukuri ariko byanze bikunze se mwe mubona keri yishingikirije keri bitumye avuga aya magambo yishingikirije yuko n'ubundi azi yuko na Yannick nawe ahari arabizi murabizi ko nawe yamaze kubona kwa ririya yabanga azi yuko Yannick ahari ni niyo mpamvu avuga ati navuga icyo nshaka n'ubundi anytime
baramutse bashatse kunyirukana n'ubundi bosi yaba yahageze. Niyo mpamvu rero nari kumubwiza ukuri, mwabonye ko noneho atari no kumutinya, ariko kumubwiza ukuri ati bosi ntabwo papa Yannick yaza ngo ne kumubwiza ukuri, kandi mbonye ntomboye umuntu wo gukemura ibibazo bihari. Urabona yuko Kelly ntabwo akifite ubwoba bw'uko bashobora kumwirukana muri kampani, ariko mama Yannick afite ubwoba yuko nayo izamukoraho kuba arahombeje iriya kampani, kuko n'ubundi murabona yuko iyi famiye anytime ishobora guterwa n'ubukene. Reka mbashimire mwese mwakoze subscribe, mwakoze like, mwakoze comment, ndetse mukanasharinga kuri The Mindfest TV. Ndabakunda cyane, nge nari GM MG Just Remind, ndabakunda cyane. Ciao ciao.